ija icyo gice Zaburi igice cy'ijana na mirongo itanu dore ku murongo wa mbere turarangiza icyo gice. Mushimire Imana ahera hayo, mwishimire mu isanzure y'imbaraga yakoze, mwishimire iby'imbaraga yakoze, mwishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi. Mwishimishe ijwi ry'Imana, mwishimishe nebero n'inanga, mwishimishe ishako n'imbyino, mwishimishe ibifite imirya n'imyirongere, mwishimishe ibyuma bivuga bivuza amajwi mato, mwishimishe ibyuma birenga, ibihumeka byose bishime Uwiteka. Haleluya, amen. Reka dusenge Imana. Mana ishobora byose, Mana ikomeye, Mana ikiranuka, Data wa twese, turi imbere yawe muri iki gitondo Nyagasani tugushima kandi tuguhimbaza. Turagushimira Uwiteka Imana Nyiringabo kuko waturinze twebwe twese muri iminsi yose irangiye Nyagasani, ndetse kuri uyu munsi wejeje kwawe umugisha ukongeye kutwemera ko duteranira muri uru rusengero tungana gutya. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ndagushimira uburyo warinze n'abashyitsi ubwo Mwami Imana twamanyaga inkuru zabo yuko bazaza hano. Mwami Imana turagushimira kuko wabarinze, Mwami bakaba bamaze gushyika hano, bishimirwe. Nuko rero turagira ngo uyu munsi wose ubane natwe. Dore dutangiye amateraniro y'uyu munsi turayakurengeje kugira ngo ubane natwe Mana, uze utuyore kandi Mwami Imana yacu gahunda z'umunsi wose ziyoborwe nawe, utugirire neza. Dusengeye abaririmbyi baraturirimbira kugira ngo Mwami Imana uhagarike mu mbaraga yawe bayoborwe nawe. Twese tugirire neza rero ubwo tuza gusoza turi bazima, turashima izina ryawe, tubisenza ku Yesu Kristu Umwami wacu. Reka uwo twahaye kuturirimbisha turirimbishe n'indirimbo yo mu gitabo, umwegereze mikoro hanyuma aze mwitere umuti kandi thank you.
Thank you.
Mama.
papa abasore n'abakobwa bayobozi muri rusange korari mwese tubaha ikaze Imana ibahe umugisha reka ndebe ko hari abashyitsi baba twateranye nabo hano imbere baba barimo hariya hari abarimo ngo baregere tubakire niba barimo rwose baregere tubakire mwatubwira amazina yanyu mukatubwira naho mwaturuke tukabasha Mashimeshi, mwanzi, sinzi, ni amuwa, seriko, semu rawazi, harawazi, yura hanga. Awazi mwishiti kanda inu nevi. Hawani, mwiliwa chepe. Pase wawo unye, turu jana kusi. Turajya ngo rero murengere mubasuhuze mumaze igihe mutabonana na madamu mwazanye twagize umugisha murengere rero rwose mubasuhuze mubabwira ko ari ku mutima n'abana banyu irya torero byanyu muzi mwateretse kuri uyu musozi ariko byarakuze ririmo rikura kandi kubera amasengesho yanyu n'ubufatanye bwanyu ubwo rero murengere mubasuhuze Yesu ashimwe ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu mukomere amashyi Uyu ni umunsi ukomeye cyane kuri jyewe n'umufasha wanjye no kuri mwebwe mwese twifuje cyane kubona umunsi nk'uyu nguyu bagiye tubisengera kandi namwe ko mwagiye mudusengera nabonye abatuzi ari nk'abatanu bari basabwa abatuzi ni nk'abatanu ko mbabonye mu kanya ariko tugiye kumenya na twese ubu ngubu turi bene so turi bamwe muri mwe turi abana b'imana kandi turi abakozi b'imana ahangaha hari mu mateka y'ubuzima bwacu ndetse no mu murimo w'imana imana yadushinze kuko ni hamwe muho twatangije umurimo w'imana ubwa mbere tuza ahangaha kandi ko hari amashyamba naje kwerekana filime ya Yesu hano nta bantu benshi batuye hano hari umubyeyi wacumbikiye icyo gihe nijoro mvuze ko ntaha ko twerekanye filime nijoro cyane hari umubyeyi niba agihari simbizi niba ducumbikiye tuzi ko tutaha n'ibyuma tuba dufite byinshi naho hari umubyeyi twaguze n'ab'isambu hano inyuma niba akihatuye simbizi uze kumusuhuriza ubwo ahangaha twahaje kwerekana filime ya Yesu turageza kwerekana mu masaha sita z'ijoro hafi hari mu gicuku cyane hanyuma ntitubona ko dutaha kubera ibyuma twari twazanye ducumbika kuri uyu mubyeyi hano imbere niba ducumbikiye abonye tubuze aho tujya nuko mu gitondo nabwiye abantu igihe muri filime ya Yesu nti abamaze kwakira Yesu n'abandi muri kutwumva ko twari dufite ibyuma bigeza kure cyane tuti muze kuza hano mu gitondo hanyuma turaza gusenga Imana turebe n'ukuntu twatangiza itorero rya Methodiste Libre hano kuri uyu musozi ubwo rero twaraye aho ngaho hano nyine hirya aha ngaha nuko mu gitondo haza abantu batari bake rwose dusenga Imana hano hanze nyine aha ngaha nuko bitangira gutyo none ndavuga nti reka tubeshyire n'umwarimu azakomeza umurimo w'imana dushobora tuzashyira urusengero ubwo ni gahunda ndende uyu munsi ndabona hari urusengero amen
kandi ikirutaho cyane hari n'abantu hari abakristo babwiye ko muterane ishuri ebyiri ku munsi ku cyumweru nuvuga ko hari n'abandi bari buze mu mwanya ubwo nkaba nejejwe cyane n'imana mu mutima wanjye kuba ndi imbere yanyu ndikwe na madamu tureba ubwoko bw'imana uko bimeze gutya mwizihiwe mukunda imana mwambaye neza murakeye cyane murasa neza mukomereye yesu amashyi nawe nyine ni ibyishimo byinshi kuba mpagaze hano iyi ni ishusho cyangwa se ni foto nifuje kuba nabona mu buzima bwanjye ndi Bumbogo ndi kumwe n'ubwoko bw'imana nk'uko turi imbere yanyu gutya dushima imana turi mu rusengero rw'imana mwongere muhesha amashyi menshi ariko nashima imana ariko imana ibone ko nyishimiye mu izina rya yesu hanyuma ndashimira abakozi b'imana hano imbere yanyu pasitoro na pasitoro wundi bagiye batuvugisha bakaduha amakuru ya hano kandi tukumva ni meza ndetse byaba ngombwa tukaba twafatanya gutunganya ibyo bari bikeneye gutunganywa imana ikadufasha ariko ntabwo mutuzi ariko uyu munsi turamenyana kandi twamenyanye ubwo ntavuze byinshi uyu mwanya ni umwanya wo kugira ngo nshime imana ubwo nitwa Pastor Kanyabigega Silas yakaba ari madamu wanjye nawe reka basuhuze mu izina rya Yesu Hallelujah! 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 Hallelujah!
mukize mu izina rya Yesu. Mwicarire. Ahantu turakunda cyane. Inzu y'Imana imaze kuzura ndabyibuka. Twaje gukoramo amasengesho. Ndabyibuka twaraye ahangaha. Nta sima yari irimo. Ariko Imana ishimwe ko hari isima. Turaharara turasenga. Pasiteri atubwiriza. Rya jambo Salomo yavuze. Amaze kubaka inzu y'Uwiteka. Aravuga ati Imana warakoze kunshoboza kubaka inzu yawe. None ntigenze mu bwoko bwawe ntibugire ikibazo. Ubwoko bw'Abayisiraheli bagasenga berekeje inzu. Mana uzabumbura mu ijuru batabare. Imana ishimwe cyane. Natwe duhita dufata iryo sezerano Imana yari iduhaye. Ko ntitugire ikibazo tugasenga twerekeza ahantu Imana izakumbira mu ijuru ikadutabara. Bene data nagira ngo mbabwire aho turi. Nabwiye ko ahantu hose Imana ihari. Ariko nanone ahantu hose ntabwo habura ibibazo. Ariko iyo tugize ikibazo ku muryango wa Pasiteri Silas Kanyabigega dusenga twerekeza amaboko ahangaha. Tukibutsa Imana tugatunga ibiganza ahangaha. Imana ikadusubiza. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Nabasuhuzaga Imana ibahe umugisha. Turabakunda cyane. Turabakunda cyane kandi tuzakomeza tubakunde. Imana ibahe umugisha. Kuduha ikaze turanezerewe. Mwese mwese Imana iduhaye umugisha. Tubongere amashyi menshi rwose. Murakoze bashyitsi beza kandi bene urugo. Umwanya umwe mwaba bashyitsi ariko ubundi muri bene urugo. Muri bene urugo. Mugeze mu rugo rwanyu, mu rugo rw'abana banyu, kandi urugo rwose rumeze neza, urwo mwakomeje, urwo mugikomeza. Imana ibahe umugisha. Amen. Ibongerere umugisha mu byo mwagerageje gukora kuri musozi byose byiza. Ubuhamya bwanyu mwatanze kuva aha hantu hakitwa Paruwasi tukihagera, baduhaye ubuhamya bwanyu bwiza, kandi naho tuhagere tuguma kuvugana namwe rwose. Yewe abakristo barabizi igihe cyose twariyambaje mwagiye kuduhana, mwaradusengeye, mwaradushyigikiye. Uru rusengero ruba rwarafunzwe kubera gahunda z'amasuku, ariko muba hamwe natwe muradushyigikira. Ntabwo bigeze badufungira kubera amasuku. Amen. Kereka wenda iki cyorezo cyari kijemo, ariko nabwo murabona ko Imana yabishatse. Yewe we Imana, Imana ndahambaye. Imana irabireba, ibona muzaza iravuga iti reka tubakingurire, noneho mubona uko mumuza mumuterane ubwoko bw'Imana. Imyaka ibiri dufungiwe hano hafunze, ariko mumaze gutega urugendo rwo kuza. Imana ati reka mbafungurire. Imana tuyiha icyubahiro. Yewe tuyiha icyubahiro kikwiriye. Imana yarakoze. Mba navuga Imana ibahe umugisha. Ibyo mukora byose Imana ibahe umugisha. Ni ukuri Bumbogo ni itorero ryiza, ni itorero rimaze kwaguka, ni itorero rimaze gukura, ni itorero rifite abakristo bakijijwe. Imbuto mwabibye aha ngaha ntabwo zapfuye ubusa, rwose zareze. Twagize umugisha wo kubona mwarimu Jean Paul. Jean Paul nguri inyuma jambo utavutse ngo abashyitsi ubasuhuze. Buriya twagiye tuvugana amakuru yose yanyu na mwarimu uyu nguyu, mbega bikagenda neza. Twarabashimiye, twarabashimiye cyane. Nta kibi rwose kiri hagati yacu namwe, kandi tuzakomeza uwo mubano mwiza, tuzawukomeza. Murakoze rero. Imana ibahe umugisha. Ngira ngo abakristo mwese babashuhuje, mwababonye hari abajyaga babyibaza batari ko umuntu ujya utwibuka nini.
none mwaho ibariya rero nirango muraramukanije niko mu Rwanda dusigaye tubatandukanye murabizi ntitugihoberana dusigaye tubatandukanye gutyo tugapeperana cyangwa tukagira gutyo utaza rero guca ku mabwiriza wenda dusohotse ntabwo ari byo ni ugupepera cyangwa tukagira gutya kugira ngo twubahirize amabwiriza yo kwirinda covid sibyo ubwo rero tugomba kugenda neza kandi turanezerewe hamwe n'ibyo rero no kwakira abashyitsi reka tubakirize n'aya ndamukanyo yacu tujye dukora rimwe kabiri gatatu murakaza neza bene data imana ibahumugisha hamwe natwe twese rimwe kabiri gatatu imana igira neza reka dusabe na korari indirimbo nziza kwakira abashyitsi bacu ikanye thank you.
Yeah.
Turagushimira rwose kuko uri kumwe natwe turagushimira kuko tujya tugusenguka twumva uko bukeye n'uko bwishye mana tugusaba ukatwumva ntutwirengagize ntutwime mu maso hawe izina ryawe rishimwe uyu mwanya rero tugiye gutanga ituro ry'ishimwe ryo gukora umurimo wawe ndetse mwami imana n'icya cumi mwami imana abagiye gukora uwo murimo bose ubaho umugisha kandi uwiteka imana nyiringabo n'abatari bubona icyo batanga kubera ubukene abonaho umwami imana ubagenderere uhindure imibereho yabo nyagasani mu ngo zabo kugira ngo ubutaha bazabona ikibazana mu nzira utugirire neza twese tubisenze ku esipirisi umwami wacu rekuyaza watiwe ku ndirimbo duhe indirimbo duhagaze twese maze dukore uwo murimo mu byo bihuse kugira ngo ubutumwa wacu umwanya ugeze w'ijambo ry'imana ngo rero turengere baduyotee Thank you.
Usengimana turagushima uwiteka imana kugibaza n'urukundo utugirira turagushimira umugambi wawe mwiza ndetse n'icyubahiro cyawe kuko biraho iteka ryose turi imbere zawe rero uwiteka imana nyagora ku ngoma habonetse ibivuye mu mifuka da twese ya bamwe uwiteka imana nyagora ku ngoma ninginze kugira ngo ugeze ube umugisha kandi bitunganyirize gukora umurimo wawe kandi Yesu mwana w'Imana hari abatabona icyo batanga ninginze kugira ngo abone abo bagire neza kandi uwiteka imana nyagora ku ngoma ubacire inzira kandi Yesu mwana w'Imana ugire icyo bakorera kugira ngo datwese mu gihe gikwiriye nabo babone icyo bazana mu nzu yawe turi imbere zawe rero mwana w'Imana yacu turingiza kugira ngo umwuka wera urusheho gukomeza gukorana natwe imbabazi zikomeze gukorana natwe icyubahiro cyawe gikomeze gukorana natwe tuyitabye mu izina ry'umwami wacu Yesu amen haleluya amen tugiye mwanya wo kumva ijambo ry'Imana ariko umuvuga butumwa wacu akitegura reka watiwe ku ndirimbo duhaye hari undi ukwakira wenda agakorasi adahaga korasi mugenzi wabo mufashe duhaga korasi n'iminota umunota umwe duhagurutse kugira ngo tunanure intege tuze kumva ijambo ry'Imana tumeze neza haleluya Iyo niyo mana yanjye ishobora byose mani ikomeye mani ikiranuka tugeze mu kanya tugiye kumva ijambo ryawe tugezwaho n'umugaragu wawe umwami ndagira ngo umwami imana abimikoro nawe usobanure ubwoko bwawe kandi witeka imana nyiringabo turagira ngo rwose umuhagarike mu mbaraga zawe avuge avugishijwe nawe kandi ijambo ryawe imana ribashe kuturyohera mu mubiri tubisenze kwa Yesu Kristo umwana wacu Yesu ashimwe amen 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 umukomere amashyi uwo mwami wacu aho nerekanye filime ya Yesu henshi cyangwa hose nakunda kubwira abantu ngo mukomere Yesu amashyi kuko uriya mwami wacu se twamuha iki ntacyo twabona twamuha tujye tumukomere amashyi mbese tumwamamaze hose Amena. Amen. Hatinze uyu munsi dufite ijambo Imana yaduhaye tubona mu Filipi ibice bitatu umurongo wa 20 gusa niho tugiye gusoma mu izina rya Yesu haravuga ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje umukiza ko azava ari we mwami Yesu Kristo amena amena
naho twebweho wacu ni hehe amena iri jambo ryafashije cyane dusoma numvise ko abantu tugiye kurisangira ubwoko bw'imana hano bumbogo tugiye gufashwa natyo yesu ashimwe naho iwacu naho twebweho iwacu ni mu ijuru uyu ni Pawulo wabwiraga Abafilipi bitewe n'uko yabonaga ibintu bimeze ababwira ko Abafilipi iwabo ari mu ijuru uyu munsi ndi imbere yanyu abantu biyumva kubabwira ngo iwacu ni hehe iwacu ni mu ijuru urabona iyo utaragera iwanyu hari ibintu byinshi burya ubuze iyo utaragera iwanyu iyo utari iwanyu haba hari ibyo ubuze haba hari ibyo ubukeneye hari ukuntu uba wumva ibintu bituzuye ariko iyo ugeze iwanyu usanga ibintu byose bihari yesu ashimwe naho twebweho iwacu ni mu ijuru iri jambo narisomye usanga harimo ubutunzi bukomeye cyane umuntu arisobanuye yafata umwanya munini ariko harimo ijambo umukiza hakabamo ijambo umwami yesu kirisito iyo uvuze umukiza ari we yesu ukamwemera nyine nk'umukiza ukemera yesu kandi nk'umwami uba wizeye yesu by'ukuri kandi ubukijijwe uba wizeye umwana w'imana iri jambo numvise rinkoze ku mutima cyane kuko abantu dufite byinshi dukeneye muri iyi si dutegereje byinshi dutegereje ko twahabwa ibintu byinshi dushaka ibintu byinshi abantu bakeneye ibyo kurya abantu bakeneye imyambaro abantu bakeneye gutuza mu mutima abantu bakeneye kumva baguwe neza abantu bakeneye byinshi kandi ibyo bintu bakeneye mu by'ukuri burya ubifite ni yesu kandi yesu niwe tubwiwe hano ko ngo uwo mukiza wacu dutegereje aho azaba ni mu ijuru akenshi dukenera ibintu usanga tureba abantu ukoreba nabyo ntacyo bitwaye ariko burya uhebuje abantu ari hehe ari mu ijuru nukenera ibintu ujye wibuka ko uwo gutabaza atari muri iyi si ahanini aho uwo dutabaza ari hehe ari mu ijuru naho twebweho Pawulo yategereje ko Abafilipi akwiye kuhabwira ijambo ry'umwihariko yabaye nk'uva mu isi aza mu mwuka Abafilipi abazana mu mwuka ashaka kwereka icyerekezo ashaka kwereka abo bari bo ashaka kwereka n'aho bafite ubutunzi ashaka kwereka iwabo hariho aravuga ati isi nimuyitaho cyane ishobora kubateza ibibazo byinshi ishobora gutuma mutatekana mu mutima ishobora gutuma muhora muhangayitse kuko ibiri muri iyi si byinshi biratubangamiye ariko Pawulo asanga ubakebura arababwira ati nimubona byakomeye nimubona ibintu bitameze neza mujye mwibuka yuko iwacu ari mu ijuru yesu ashimwe naho twebweho hari n'abandi bantu Pawulo yari azi ko bariho nk'uko natwe tuzi ko hariho abandi bantu ariko noneho ibumbogo uyu munsi yesu yaje kubabwira ngo naho twebweho hano ibumbogo naho twebweho hano mu rusengero iwacu ni hehe iwacu ni mu ijuru sinzi ibyo utekereza muri iyi minsi bikugoye ibibazo ni byinshi muri iyi si kandi nta muntu ufite urukingo ku bibazo umuntu wese afite uko ahura n'ibibazo muri iyi si kuko iyi si ni isi y'ibibazo ariko dufite ijuru ryinshi ry'ibisubizo iyi si yuzuyemo ibibazo byinshi ariko mu ijuru huzuyemo ibisubizo yesu ashimwe Pawulo arababwira ati mujye mwibuka ntimutwarwe n'ibibazo mufite ntimutwarwe n'isi ntimutwarwe n'ukuntu isi bahangayikishije mwibuke yuko twebwe turi abana b'imana naho twebweho ntabwo tumeze nk'abandi twebwe dufite umwihariko wacu twebwe abantu b'ibumbogo dufite umwihariko wacu twebwe abantu bakijijwe dufite umwihariko wacu nubwo isi iri kunyanyagiza abantu ariko twebweho iwacu ni hehe iwacu ni mu ijuru mujye mwibuka ko iwacu atari ibumbogo byaje bitunze iwacu ni hehe iwacu ni mu ijuru mujye muhagarara ibumbogo ariko ubwenge bwanyu buzamuke burebe iwacu iwacu ni mu ijuru
iwacu ni hari umutekano hari ubwiza bw'Imana mu ijuru hari ibisubizo iwacu mu ijuru hari ibyo dukeneye byose tutabasha kubona muri iyi si tubuze byinshi ariko mu ijuru dufite byose amen amen kuko ngo ufite Yesu abafite byose ntukihebe rero umuntu w'ibumba ngo ntukihebe ubwoko bw'Imana iwacu ni hehe ni mu ijuru kandi uwo dutegereje niho agiye kuva isa shimwe nubona bugarijwe ujye utumbira hehe utumbira mu ijuru kuko umukiza wacu ni hehe ni hehe hazava ni mu ijuru naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje umukiza ko azava amen amen abantu bakeneye gutabarwa muri iyi si ni benshi hari abakeneye gutabarwa mu burwayi bafite muganga yavuze ko urwaye indwara ikomeye ariko uwo dutegereje ko yadutabara azava hehe azava tujye tureba hehe tujye tureba mu ijuru hari abakeneye gutabarwa ku by'ibyo kurya ariko hari uwo dutegereje kandi uwo dutegereje azava ni hehe ni mu ijuru hari abafite ibyifuzo bitandukanye imyambaro amafaranga y'abana kujya ku ishuri ibibazo ni byinshi abakeneye kubaka amazu yabo abakeneye kuyasana ariko dutegereje abantu benshi barategereje ariko bategereje nabi hari abategereje bategereje ku muntu abo bategereje nabi baribeshye kuko paga mu kuvuga ngo uwo dutegereje azava hehe mu ijuru kuko iwacu ni mu ijuru naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje mwene data dutegereje hehe mu ijuru wihanga amaso ku muntu byanze bikunze hanga amaso mu ijuru kuko ugiye gutabara agiye guturuka hehe mu ijuru nubeza n'ikibazo ntukajye ureba hasi ahubwo ujye ureba hehe mu ijuru kuko ugiye gutabara agiye guturuka hehe mu ijuru ntuzahanga amaso umuntu uwo ari we wese ushobora guhanga amaso umuntu ugasanga nawe cy'umuhanda w'amaso ntacyo afite ariko uwo dutegereje ko azava mu ijuru we afite byose mu kiganza uyu munsi bananije mujye kubahumuriza ngo mutegereje ibisubizo bitandukanye utegereje gukira uburwayi utegereje kubona ibyo kurya utegereje imyambaro utegereje ibyo dukeneye ni byinshi ariko muhanga amaso hehe mu ijuru kuko uwo dutegereje ntabwo ari hano hasi uwo dutegereje ari hehe ari mu ijuru uwo ni we umukiza ni we mwami yesu kirisito mujye mu mukomere abasore umwami wacu kandi uwo yesu naje kubabwira uyu munsi yesu ari hano uyu mwanya amen amen paul abwira abafilipi yabwiye ati uwo nguwo azava mu ijuru ariko uyu munsi ndabatangaza ko yesu uri kuvuga uyu mwanya ari hano mu rusengero amen amen niba ndamubyizeye gutyo yesu ashyira umukomere abasore menshi uyu munsi njye kubabwira yesu uri hano yesu ari hano ari kubona ibyifuzo byawe azi ibyo umukeneyeho kandi afite ibisubizo yesu wacu afite ubushobozi bwo gukemura ikibazo cyawe ushobora kuba warabwiye umuntu uti ufasha mu kibazo ufite umuntu byaramunaniye yenda ariko yesu afite ubushobozi bwo kukubwira igisubizo muri uyu mwanya yesu ashimwe uyu mwanya ndagukomeza mwene data ibyo uri gucamo uyu munsi ntibigutere ubwoba kuko uwo dutegereje yaje amen amen ntabwo uba turimo kutumiza ngo aturuke kure cyane uwo ndi kubabwira uyu mwanya yaje hano mu rusengero kugira ngo yumve ibyawe ntabwo tukimutegereza ahubwo cyane ahubwo yaje yiziye kugira ngo yumve ibyawe yesu yaje azi ibiri mu mutima wawe azi ibyo umukeneyeho azi ibyawe byo bikubuza gusinzira azi ibyawe byo guhangayikishije muri iyi minsi azi ibyo ukeneye azi ibyakunaniye azi ibyananiye abantu bavuga kugufasha ariko yesu yaje kugira ngo akubere igisubizo yesu ashimwe tujye gusenga imana yesu wacu ari hano mu rusengero abizeye ko hari kandi batafite ibyifuzo bashaka kumubwira muhaguruke tumubwire ibyifuzo byacu yesu ashimwe uyu munsi yaje bumbuku uyu munsi yesu yaje ari kumwe natwe hano mu rusengero kugira ngo yumve ibyawe uwo dutegereje yaje yesu yiziye kugira ngo yumve ibyawe kandi abikemure tujye gusenga imana mu mutima wawe wereke yesu ibyifuzo byawe mu mubwire uti paul yavuze ko abafilipi bategereza
umukiza kazaba mu ijuru ariko umunsi badutangarije yuko ahubwo noneho wiyiziye hano ibumbogo Yesu yaje hano ibumbogo Yesu ari kumwe natwe hano mu rusengero Yesu yaje kumva ibyawe uwari utegereje yaje Yesu ashimwe Yesu yiyiziye ibyananiye abantu agiye kubishobora mu izina rya Yesu ntugire ubwoba ntuhangayike mu Kristo w'ibumbogo ntutinye nkuko ku mutima ibigutera ubwoba biveho mu izina rya Yesu uyu mwanya ndatangaza Yesu ufite ubushobozi ndatangaza Yesu ufite ibisubizo ndatangaza Yesu ubasha kuguha ibyo kurya ndatangaza Yesu ubasha kukwambika ndatangaza Yesu ubasha kugukiza uburwayi kandi ubona ahantu mu izina rya Yesu dusenga Imana Umwami Yesu uri hano ntabwo tukigutegereza ahubwo waje hano ibumbogo mu rusengero wiziye mwami ngo n'ubwoko bwawe baje mu rusengero buri wese aragukeneye buri wese aragushaka buri wese afite gukeneyeho mwami Yesu wiziye ndi gutangaza Yesu waje mu rusengero hano ndi gutangaza Yesu uri kumwe n'ubwoko bwe ndi gutangaza Yesu uri kumva ibyifuzo byawe na data nyamushiki wanjye ndi gutangaza Yesu ufite ibisubizo ndi gutangaza Yesu ukiza uburwayi ndi gutangaza Yesu utanga ibyo kurya ndi gutangaza Yesu wambika abantu ndi gutangaza Yesu urwanira abantu mu ntambara zose ndi gutangaza Yesu ukomeye ufite ububasha mwami Yesu ubwoko bwawe ndabuheretse buri wese mukemurije mu izina rya Yesu amen mwami wahe imigisha mu izina rya Yesu reka twongere umuvugabutumwa wacu amashyi menshi n'impundu arakoze cyane arakoze Imana imuha umugisha ngira ngo adushubije mu ibyiringiro yuko uwo uduha byose ushobora kudufasha ari we Yesu ari hano haleluya ushobora kutumara inzara ushobora kutumara umubabaro ushobora kudukemura ibibazo byose yaje ari hano haleluya ni Yesu mwana w'Imana munashobora kugira ikibazo akakibwira umuntu yibwiye ko yagikemura rimwe na rimwe ntagikemure cyangwa se akaguseka cyangwa akamwumvira ubusa cyangwa akamugaya ariko Yesu ntabwo akora gutyo haleluya Yesu wacu yaje kumva ibibazo byacu kandi atari kuduseke ahubwo ari kudusubize Imana ishimwe iri jambo ridufashe kandi iri jambo rwose uryakire turaryakiriye twese Imana ibahumugisha iri jambo ritahane niba ari ugishidikanya niba ari ugyumva ko hari ukundi wabikora umenye ko Yesu wawe ari kumwe nawe ari hano uri mu rugo ari kumwe nawe uri mu nzu ari kumwe nawe aho uri igihe cyose hari ikibazo ufite uyu umuhamagara uti Yesu ngwino muri cya kibazo ngwino muri iki kibazo muri iki muri iki kibazo Imana ishimwe haleluya reka duhereze Imana amashyi menshi n'impundu arakoze umuvugabutumwa wacu rwose Imana imuhereze umugisha kandi rwose turanezerewe mu iri teraniro navuga ngo Imana igume kumugirira neza tugeze rero mu mwanya w'amatangazo ngira ngo nta matangazo menshi dufite umwanya nyine tugiye gutaha hanyuma turabashishikariza guma guhigura wa mihigo y'intebe ku batari bahigura kugira ngo abantu baboneho bicara habagwiriye nk'uko mwabyemeje rero n'ubundi mugume guhigura kandi Imana izabaha umugisha ufite ikibazo akibwire Yesu Imana iri kumwe natwe numva rero tubashimiye nyakubahwa mushyitsi mu iri teraniro ryacu rishoje nubwo tugifite muri iri teraniro abo bagiye gutaha ariko mu ko tubashimiye kandi twavuga ngo muzagire mute twavuga ngo bazagire bate rwose muzagaruke rwose ni karibu murakoze tugiye rero guhaguruka wayatiwe ku ndirimbo wagiye kuduha indirimbo maze duhaguruke tuyiririmbeho
hanyuma turasaba kugira ngo dusengere cyangwa madamu we aradusengera Imana turadushoje amateraniro turasohoka murabizi bahite bategura hano hanyuma iri iteraniro riraba rigezemo nk'uko twari babwiye rero tugomba kumenya ko turi mu gihugu cyubahiriza amategeko urumva turi mu gihugu cyubahiriza amategeko tugomba kubahiriza amategeko neza murabizi noneho tukaririmba nk'ibice bibiri maze madamu pasiteri adusengere Imana utweretse kuri kumwe natwe mwami Yesu kandi utweretse ko ufite ibisubizo by'ibibazo byose dufite buri Imana ikora bigafatika ibihamya birahari buri wese yavuga Mana akavuga imirimo n'ibitangazo wakoze turagushimye rero tubikuye ku mutima kubera ko uri Imana yo gushimwa ubereye amashimwe natwe tuzagushima Mana igihe cyose kidutinze guhumeka natwe tuzagushima tuzavuga gukomera kwawe tuzavuga ineza yawe Mana tuzakuvuga tuvuge gukora kwawe urakoze rero kubyo wakoreye bene data urakoze kubyo wadukoreye natwe urongeye uraduhuje Mana uduhaye n'ibihe byiza icyubahiro ni icyawe tugiye gutandukana nayo na bene data ubarinde mu mayira bagenda bashyike mu rugo amahoro Mana ukomeze kubahaza ibyiza ukomeze kubahaza umunezero turi mu mpera z'umwaka Mana wa 2021 nsengeye bene data bose turi hano kugira ngo Mana ube gusoza umwaka neza turi mu mahoro n'imiryango yacu tuzatangira umwaka utaha mu mahoro tunejejwe n'agakiza waduhaye urinde buri wese rero urinde intambwe zacu uturindire abana turindire abatware turindire abadamu uturindire imiryango uturindire igihugu Mana mutenga bugingo utugirire neza utwumve Mana udutabare udukirije icyorezo Mana mutanga bugingo kubera ko urabishoboye uri Imana ishobora byose turakwinginze Mana cyorezo cyahagarara dutegereje isaha yawe Imana kuzabikora ukihesha icyubahiro ku isi hose urakoze Yesu kuzakora n'ibirenze ibyo dusabye icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 akayaga k'Imana yashuka ba umwe